Nkunda uhorewe, mwiza w'umutima. Noneho uyu muvandimwe ko atinze, ndamenya byamugendekeye gute? Si ndamenya musaza wanjye yabayeho? Ese Kunduhore yabaye amahoro? Mana yanjye, noneho ibibazo turabyitwaramo gute koko? Sha, simbizi pe. Mama aheze mu nkore, abavandimwe ndababuze, kandi tuzira Kunduhore. Ariko ubu yaretse uriya musore, ko aricyo cyonyine cyazaduhesha amahoro. Sine ngewe namubuze. Aho ntibaba bamwishe? Reka nyamara byose ni wowe ubitera, byose ni wowe uri gutuma bibaho. Bashobora kuba batanageze ibwami, kubera ko naho ndahageze pe, nta n'inyoni muri mu nzira. Wowe narakubwiye, nimba ibwami batagushaka nyamara bireke. Mama ze urabizi ko twamubuze, yaheze mu nkoro. Erega icyo ntabwo yanjye. Byose igisubizo nyamara kiri mu biganza byawe. Umusaza wanjye bagiye kumuziza ko wenda bashobora kuba yarabahanuriye ibinyoma kugira ngo ndenge, kandi ibi bintu ataranabizi, atazi. Ntabwo yari abizi, ariko nawe twaramubwiye ntiyumva. Neza tubigenze gute? Oya, ni ukuri ngewe ntabwo yapfa. Ni agahinda gakomeye. Rero ndi gutekereza ko ibi byose ari wowe wabikoze, ari wowe wahakana. Ahanini ni wowe wenyine ushobora kuturokora. Neza ubundi nimbyanga, igikomangoma kitabishaka byo biragenda ngo nzamubuza kunyirukaho? Nyine igikomangoma nawe azagera aho acika intege abyihorera, kuko afite igikomangomakazi kimutegereje. Aba mwiriwe. Mwiriwe. Ko mwigunze se? Ko ndumva kubabaye, byagenze ute? Umwamikazi yegereje umusaza wawe. Hmm? Oya, wirira, mbwira. Nimwicare. Murakoze cyane. Ariko ngo byagenze bite? Ufise kandi wirira, ihangane, ngaho mbwira, tuza tuza. Umugabo yegereje umusaza wanjye, yamenye ko ari umupfumu wanjye, akabona musaza wanjye. Ibyo avuga nibyo? Iyi, twamubuze musaza wawe, bamutwaye. Mama yavuye hano atwara ngiyeyo aramujyana. Iyi, yari ari kumwe n'abajabi, bamutereye baramujyana. Niyo mpamvu Kamanzi namushatse nkamubura. Shyamba, twamubuze pe, hatwereka. Ntabwo bari ukandega, ukandega. Igisubizo ntabwo ari ugukurira. Ngaho se wirira, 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 ndabikemura, humura, sibyo? Ariko si ubwo koko mama yifuza iki? Ariko njyewe numva igisubizo ari uko wamureka ugakundana na kiriya gikomangomakazi bakubwiye. Kunduhore ntabwo namureka. Ngaho tuza, wirira, sibyo? Musaza wawe arabaho, ndamugarura ari muzima, ntugire ikibazo. Ubwo mbimenye ngiye kubikurikirana. Bamuciye umutwe, arababateze. Oya, ntabwo bahita bamwica uko byagenda kose. Hariya iyo bajyanyeyo umuntu babanza kumubabaza mbere y'uko bamwica. Ngiye kugerayo hakiri kare bikurikirane, aragaruka ari muzima, sibyo? Tuza, wirira, ngaho tuza. Maze ndakwinginze, mfasha. So nkunda, nanjye ndagukunda. Ngaho basi jya unanyizera, ngiye kubikora, ngiye aragaruka ari muzima. Ko ndoho, tuza, ngiye kubikurikirana, ihangane ka ngereyo hakiri kare mbikurikirane, mbifatire mu maguru mashya, nta kiraba sine. Basi tubwire ko akiri. Muramuke neza, Ni ngiye ukuri kubikurikirana. ubidukoreye. Ejo muzabona agarutse ari muzima. Urakoze. Kawe. Ndakumva. Uzi ibintu byambaye h'ejo? Ni ibiki se? Narifashe mbwira Kamanzi ko mukunda, arangije ahita ambenga ako kanya, ambwira ko bitakunda. Ahita aguhakanira aho se? Ako kanya byarambabaje ku rwego rwo hejuru. Sha, ihangane pe. Buriya nyine hari impamvu rega atakwiyumvamo, ubwo ntabwo agukunda, kubera ko rega Kamanzi, uravuga ko si Kamanzi uriya. Ujyanana n'igikomangoma? Yego. Uriya ashobora kuba, erega ntabwo yagukunda pe. Urabona mwese murabaja, ni umuja nawe uri umujakazi, yakwiyumvamo gute se? Ubwo iyo niyo mpamvu washingiraho nawe uvuga ko atankunda? Ntabwo arakwiyumvamo rwose. Ubwo se urumva yagukunda ahereye? Nyine kuba ari umuja nanjye nkaba umujakazi, ni nabwo twakundana. Wowe niko ubyumva, ariko we ntarabyiyumvamo. Wenda hari uko bizajya bigenda biza, hari igihe azabyumva, ariko njyewe uko mbibona ndabona atakwemera. Kubera Ntabwo uzi ukuntu njya yakwemera pe. nitegereza nkabona ndamukunda nyine, sinzi impamvu mba mbona ariwe tuberanye. Wibyishyiramo cyane rero. Mbese nibura basi wowe ubibona ute iyo umubonye nanjye ukambona? Njye Ubibona gute? Njye mba mbona uriya musore atakubonera umwanya rwose. Kubera iki se nyine? Erega nta n'umwanya aba afite, we ntabwo akwitayeho. Uba ubona nta mwanya aba afite, abagendana n'igikomangoma aho ariho hose. Nese uba ubona tutaberanye nibura? Ntabwo ari neza pe, nanjye ntabwo. Iki? Uragenzwa n'iki? Pfukama hano, ibyo uvuga byose ubivuga upfukama. Pfukama hasi aha. Ngaho tubwira ikikugenza. Uragenzwa n'iki? Nari nje kureba umwamikazi. Umurebaho iki? We n'umwamikazi mugirana izihe gahunda? Ubwo yaje mu rugo mu minsi yashize, yazanye n'uyu nguyu, uyu muja we. Batwara musaza wacu. Nari nje kureba ko yaba ari ahangaha. Agakobwa karanasuzugura, urumva ukuntu akubise umuja? Urinda wo kunyita umuja wowe? Kuko nzi ko nyine ari cyo uri cyo. Ese ujya wibuka ko uri uwo mu batindi? Ndabizi. Ujya wibuka ko mutindahaye se nibura? Ibyo byose uko binyibutsa kuko Ni ndabizi. muri abatindi gusa, ahubwo muratindahaye ku rwego rwo hejuru. Mumbabarire, mbasabye imbabazi, nibura munyereke musaza wanjye, kuko na mukuru wanjye Kunduhore yiteguye kureka igikomangoma. Kunduhore? Yego. Yiteguye kureka igikomangoma. Kubera iki se agiye kukireka? Nyine ni uko agira ngo tubone amahoro. Ahubwo niba uzi ubwenge, ukaba uzi ubwenge, va hano ugende. Sawa, ariko nibura Va hano ugende, haguruka, haguruka, cyangwa tujya kukuca umutwe nawe. Ariko rero ko yavuga ko yiteguye kumureka? Wabyumvise? Kuki se umwirukana sinabi? Amureke ahite akundana na Kamanzi. Ariko icyo kintu uri kucyumva? Ubanza igitekerezo nakubwiye ariko utacyumvise. Kuwe ko Kunduhore ndaheruka kumubona, yagiye hehe? Ko nanjye simeruka kumubona Kunduhore, sinzi. Siko ejo nagiye n'iwabo nkamubura. Se nta bindi biganiro mwazana tukaganira atari Kunduhore? Kunduhore buri kanya. Kunduhore ko inshuti yacu, Kunduhore ukarwanya, ukarwanya, ukarwanya. Mva bya Kunduhore simba nshaka kubyumva. Ariko noneho Kunduhore mwapfuye iki? Kurya turaganira kuri Kunduhore ngo ibiki n'ibiki ibiki. Kunduhore ntabwo uzi ko ari inshuti Nyine yawe? Mujye muzana ibindi. Ibihe bindi se tuza? Mbese Kunduhore nicyo kiganiro Ngaho cyonyine tubwire muhora ikiganiro muganira? tuganira. Ariko reka mbabaze, ko turi inshuti enye, ninde wifashe akajya kugambanira Kunduhore, ajya kuvuga ko umupfumu avukana na Kunduhore? Siko ninde wagiye kumugambanira? Yaba ari wowe? Yewe. Cyangwa ngo ajye akunda, hano harimo Njye si umugambanyi. urumva naba ninjijweyo Hano harimo n'iki? umugambanyi. Ni wowe? Yaba ari mbese Ibwami nk'abanyikubise. urumva nabangezeyo gute kugira ngo njye kugambanira Kunduhore? Ntabwo mbizi nanjye sindi kubyiyumvisha. Mumbabarire cyane, mumbabarire, ibyo mubyimenyere, mubinkuremo ibya Kunduhore. Ko noneho nakumirwa. Ariko impamvu ngewe navuga ko ari wowe ni uko ibintu byose turavuga Kunduhore, ugatangira ukaburana ngo ibiki n'ibiki, ngo Kunduhore, ngo tureke kumuvuga, tureke None kumuvuga. se byibuze mujye mumuvuga ahari, mu gihe adahari mujye muvuga ibi. Erega nawe ni inshuti yacu. Ngewe mumbabarire ibyo Bakwishisha. mubinkureho. Yego. Birabareba. Ye, aho noneho aha simbizi ubwo nanjye. Suriya mukobwa none asigaye yarikanze ibiki? Turavuga Kunduhore ukabona isura irahinduka. Ariko ibi bintu bigomba gusubirwamo, tukicara nk'uko turi inshuti, tukareba ikintu kiri kudutanya. Cyane ko bimeze, ariko tunashakisha Kunduhore pe. Kunduhore no kumushakisha, amaze iminsi yarabuze, sinzi ikibazo gihari hagati aho. Kunduhore wampogoje, wankundiye ko nanjye ngukunda. Nukuri ndagukunda. Kamanzi bite bya Kamanzi mbizi. Nkundira kuko ndagukunda. Kamanzi mbisa. Se wampobereye ko nanjye ngukunda. Kamanzi wamitahe. Wampobereye ko ngukunda ko. Nukuri hangana umpobere. Nawe ntabwo umuzi Kamanzi mbisa. Kamanzi mbisa ariko. Ihangane umuhobere. Wampobereye. Ese uranshaka iki? Rega ndagukunda. Ndagukunda. Ndi abantu b'ibwami barabantumye ahasigaye. Rega n'urukundo rubikoreye. Hanyuma se wowe uje uteye nk'agatera uva. Ibyo byose n'urukundo ruri kubitera. Mbarumvise n'itaha. Ase wandetse nk'itaha. Ndashaka umuhobera. Iyo urangiye ukambwira ko wankunda. Ntabwo nagukunda. N'izo nzozi ntabwo nazirota. Njye si ko ngukunda kandi ntazahwema kugukunda. Singukunda kandi sinzagukunda. Njye ngomba kugukunda rero. Kugeraho n'itahe ntacyo bihamana. Basi mpobera. Abantu b'ibwami mufite ikihe kibazo? Nta kibazo dufite. Nguhobere. Naramenye ko mu batwaye musaza wanjye bamutambitse wari uriwe. Rega nanjye ntabwo nabigizemo uruhare. Hanyuma se wambwira ahandi? Nanjye aho bamujyanye nyuma yo kumutwara ntabwo mpazi. Kwitora ukagambanira Gisa. Yaraguhisemo nk'umurinzi we. Rega nanjye ndi umugaragu ndakoreshwa. Kamanzi mva imbere. Nukuri inyuma. Wampobereye koko. Mbabarira umbise, mbabarira umbise, mbabarira umbise. Wampobereye ko ngukunda. Yewe nitahe, mbabarira. Ntabwo ndi butume ugenda rwose. Abantu b'ibwami mufite ikihe kibazo? Wewe gicucu. Hasi vuba. Hasi gira vuba. Mutubabarire nyakubahwa. Nkubone hasi vuze ngo. Mutubabarire nyakubahwa. Kamanzi nta soni usiga utinyuka ukarengera mu mitungo yanjye. Ako gasuzuguro kuva ryari ukagira. Nyakubahwa, ibi byose n'urukundo bidukoresha. Ukunda Kunduhore. Yego nyakubahwa. Ubizi ko mukunda. Ibyo byose ni ukugira ngo ncungure ubwami bw'iwacu. Kamanzi ukunda ubuzima bwawe. Ibyo byose nyakubahwa ndabukunda. Ariko ni ukugira ngo ncungure ubwami bw'iwacu butazacibwa imitwe. Uzi ikintu ngiye gukorera ubu ngubu? Ngiye kugenda nkujyane mu rugo nkubage nkugaburire imbwa. Nyakubahwa, ni ukugira ngo ncungure ubwami bw'iwacu. Vuba mu rugo. Ndaje ibyawe mbyigeho. Vuba mu rugo. Ibyawe ndaje mbyigeho. Ntabwo ibyo bizemera kubera umwana. Bikumva ugiye guhangana nanjye. Wowe urapfuye. Urapfuye rwose we nturaye. Kundo. Abantu b'ibwami mufite ikihe kibazo? Ntabwo cyakwangije se. Umeze neza? Ngaho tuza. Tuza. Uriya we ntabe mu bikubangamiye rwose. Bashobora kuza. Erega iyo maze n'iminota 30 ntakubona rwose mba numva ntatekanye. Nagukurikiye kugira ngo umenye kugera mu rugo byibuze ufite umutekano. Basi ngusaba iki? Nsaba icyo ushaka n'ukuri ndagikora mukunda. Wambabariye ukambwira ahantu ngiye ari. Se warahabonye cyangwa yarapfuye? Ngeyo ariho. Afungiye mu rugo. Ariko humura, azataha. Mbora basi ujya kumunyera basi se ararya cyangwa noneho yashizemo burundu? Gerageza kumwitaho uko nshoboye, ariko igihe cyo gutaha nikigera azataha nta kibazo. Wowe humura, nta muntu uzamukoraho njyewe nkihari hariya. Basi se namureba? Nta kibazo, ngwino njye kumukwereka. Ariko burica. Ariko ihangane, umutima utuze, sibyo? Ndagukunda. Ngaho ngwino njye kukwereka musaza wawe.